imirire y'inyama ingaruka y'icyaha. Imana yahaye ababyeyi bacu ba mbere ibyo kurya yari yagenye ko ari byo bigomba gutunga abantu. Nibyari mu mugambi wayo ko hagera ikiremwa kivutse ubuzima bwacyo. Na rupfu rwagombaga kuba muri Edeni. Ibyo kurya by'imbuto zisoromwe ku biti nibyo byagendanaga n'ibyifuzo by'umuntu. Imana yahaye umuntu uruhushya rwo kurya inyama usibye gusa nyuma y'umwuzure. Ikintu cyose cyagombaga gutunga umuntu cyari cyarimbutse, bityo Uhoraho abona ko Nowa n'umuryango we babikeneye, abaha uruhushya rwo kurya inyama z'amatungo mazima kandi atazira yari yarajyanye mu nkuge. Ariko inyama nibyari ibyo kurya bifite akamaro gakomeye ku muntu. Abantu babayeho mbere y'umwuzure bari inyamaswa, maze bahaza irari ryabo ribi kugeza aho bujuje igikombe cyabo kibibi, maze Imana ihumanura isi ubwandu bwayo iyejesheje umwuzure. Uko niko umuvumo wa gatatu wageze kuri isi. Umuvumo wa mbere wari wabwiwe urubyaro rwa Adamu n'isi bitewe no kutumvira. Umuvumo wa kabiri wavumwe ubutaka nyuma y'uko Gayini yishe umuvandimwe we Abeli. Uwa gatatu uteye ubwoba wakomotse ku Mana wageze ku isi yose mu gihe cy'umwuzure. Nyuma y'umwuzure abantu barariye baravuye arara inyama z'inyamaswa. Imana yabonye ko inzira z'abantu ari mbi kandi zigayitse, kandi ko umuntu yarangwaga no kwishyira hejuru arwanya umubyeyi we maze agakurikiza ibyo umutima we bwite ushaka. Maze Imana yemera ko ubwoko muntu bwaramaga cyane butangira kurya inyama z'inyamaswa kugira ngo imibereho yabwo y'ubunyacyaha igabanuke. Bidatinze nyuma y'umwuzure mwene muntu utangira gusigingira n'imyaka ye y'ubukure itangira kugabanuka. Ukwangirika kw'abantu ba mbere y'umwuzure. Abaturage bo mu isi ya kera nibirindaga mu mirire no mu minywere. Baryaga inyama nubwo Imana itari yarabahaye uburenganzira bwo kurya ibyo kurya bikomoka ku nyamaswa. Bararyaga, baranywaga birenze urugero, maze ukwangirika kw'irari ryabo kurenga umupaka. Ubwabo birundumuriye mu bigirwamana mu buryo bukabije. Bahindutse abagome n'inyamaswa, maze barangirika ku buryo Imana itari gishoboye kubihanganira. Bari bujuje igikombe cyabo kibibi, maze Imana yeza isi ubwandu bwayo bukabije ikoresheje umwuzure. Uko abantu barushagaho kwiyongera ku isi nyuma y'umwuzure, bagiye bibagirwa Imana maze babona imigenzereze yabo imbere y'Imana. Ukutirinda ku buryo bwose bwarushijeho kwiyongera ku buryo bukabije. Gutsinda kw'Abayisiraeli ni igihombo ku by'umwuka. Imirire umuntu yagenewe n'Imana mu ntangiriro ntiyari irimo ibyo kurya bikomoka ku matungo. Keretse gusa nyuma y'umwuzure, ubwo ibimera byari byashizeho, nibwo umuntu yahawe uburenganzira bwo kurya inyama. Mu guhitiramo umuntu bizamutunga muri Edeni, Imana yerekanye imirire irushije iyindi yose kuba myiza mu guhitamo kw'Abayisiraeli, maze Imana yongera nanone kubigisha iryo somo. Yakuye Abayisiraeli mu gihugu cya Egiputa itangira kubaha amahugurwa ibamenyesha ko ari bwo bwoko yironyeye. Yifuza guha umugisha no kwigisha abatuye isi ikoresheje Abayisiraeli. Ibagenera ibyo kurya birushijeho kuba byiza kandi bigendanye n'umugambi wayo. Atari ibyo kurya by'inyama, ahubwo yabahaye manu, umutsima uvuye mu ijuru. Bitewe no kwitotomba no kwivovota basaba inkono z'inyama zo muri Egiputa, bemerewe kurya inyama. Kandi ibyo bibi by'igihe gito. Kuzirya byazaniye indwara n'urupfu abantu ibihumbi n'ibihumbi. Nyamara gukoresha imirire itarimo inyama ntibyigeze byakiranwa umutima ukunze. Byakomeje kubabera intandaro yo kwitotomba no kwivovota, bakabikora ku mugaragaro cyangwa rwihishwa, ariko byagize iherezo. Bamaze kugera i Kanani, Abayisiraheli bemerewe kurya inyama ariko bahabwa amabwiriza bagomba gukurikiza yaragamije kubarinda ingaruka mbi. Kurya inyama z'ingurube byari bibujijwe, kimwe n'izindi nyamaswa n'inyoni n'amafi byari bizwi ko bihumanye cyangwa bizira. Ku nyama bari bemerewe kurya, bari babujijwe bikomeye kuziryana n'ibinure n'amaraso byazo. Bene ayo matungo n'inyamaswa byagenewe kuribwa byagombaga kuba bifite ubuzima bwiza. Ntibari bemerewe kurya inyamaswa cyangwa itungo ryinize ryipfishije cyangwa iryo batakuyemo amaraso ngo ashiremo. Ubwo barekaga gukurikiza umugambi Imana yari yarabateguriye mu mirire, Abayisiraheli bahagiriye ingaruka n'igihombo gikomeye. Bifuje inyama basarura ingaruka zabyo. Ntibashyikiriye imico iboneye Imana yabashishikarizaga habe ngo basohoze umugambi wayo. Uhoraho yabahaye ibyo bari bararikiye, ariko hamwe nabyo ibateza icyorezo. Ibyo ngibyo wabisanga muri Zaburi umurongo wa 16 ibice bya 15. Bahaye agaciro iby'isi babirutisha ibyo bya mwuka, maze ntibashyikira ibyera kandi bitunganye byari biri mu mugambi yari yarabateguriye. Imirire itarimo inyama ihindura imyitwarire.
Imana yabwiye ubwoko bwayo mu buryo bweruye ko bazabona imigisha yabo yose nibaramuka bubahirije amategeko yayo bakemera kuyibera ubwoko bwihariye. Yabihanangirije ikoresheje umugaragu wayo Mose mu butayu, ibabwira ko bazagira ubuzima bwiza nibaramuka bayumviye. Imibereho y'intekerezo ifitanye isano ikomeye n'imibereho y'umubiri, ariko by'umwihariko imibereho y'ingingo z'urwungano ngogozi. Icy'ingenzi tubona muri rusange ni uko Uhoraho atahaye ubwoko bwe inyama mu butayu, kuko yari azi ko kurya ibi byo kurya bizatera indwara no gusyigingira. Yabakuriyeho imirire igizwe n'inyama ibaha indyo nziza zihebuje manu yavaga mu ijuru. Ukwigomeka n'igihano. Imana yakomeje kugaburira abaheburayo ikoresheje umutsima wamanukaga uvuye mu ijuru, ubwo ni manu. Nyamara ntibarakanyurwa irari ryabo ribi ryahoraga rishaka inyama, nyamara kubw'ubushobozi bwayo Imana yari yarabarinze ku buryo bukomeye. Satani uteje indwara n'amakuba azagerageza kwegera ubwoko bw'Imana akoresheje ahantu abasha kubonera intsinzi. Kuva igihe yageragezaga agashobora gushuka Eva akamujyana kurya imbuto z'igiti cyari cyarabuzanyijwe, yashoboye kwigarurira irari ry'abantu mu buryo bukomeye. Yabanje kugerageza ikivunge cy'Abanyegiputa biringirwaga n'Abayisraeli ko abizera, maze abateza kwivumbagatanya no kwitotomba. Ntibishimiraga ibyo kurya by'izi Imana yari yarabageneye. Mururumba wabo mubi wabateye kwifuza ibyo kurya bitandukanye, cyane cyane inyama. Uko kwitotomba rero bidatinze kwaje gukongeza hafi ubwoko bwose bw'Abayisraheli. Bwa mbere Imana ntiyemeye guha irari ryabo ibyo ryifuza, ahubwo irabahana, maze inkuba yica abateje ako kaga. Nyamara aho kugira ngo ibyo bibatere kwicisha bugufi, byabaye nk'ibyongereye kwivovota kwabo. Igihe Mose yumvaga abantu bivovota kandi baririra mu nkambi, yarababaye cyane. Yagiye imbere y'Uhoraho amubwira uko bimumereye, n'ukuntu Abayisraeli banze kwicisha bugufi, n'ukuntu Imana yamuhaye kuyobora ubwo bwoko akababera umubyeyi ubitaho wagombaga gusangira nabo iyo mibabaro. Uhoraho abwira Mose kuranyiriza imbere abakuru 70, abo yari azi neza ko ari abakuru b'ubwo bwoko. Ntibagombaga kuba ari bakuru mu myaka gusa, ahubwo bagombaga no kuba abiringirwa bakarangwa n'ubushobozi ubunararibonye, bashoboraga kuba abacamanza bakwiriye cyangwa abayobozi. Uhoraho asubiza Musa atoranyiriza abakuru b'Abisiraheli 70 abuzi bashobora kuyobora abantu, ubazane buhagararane imbere y'ihema ry'ibonaniro, ndamanuka mahurire nawe mbahe ku bubasha naguhaye, bityo bazagufasha kwikorera umutwaro w'abo bantu. Kandi ubwire abantu uti mwiyegurire Uhoraho kuko ejo azabaha inyama mwaririye. Yumvise mwitotomba muti icyaduha inyama zo kurya, twari tumerewe neza mu Misiri. Ntimuzazirya umunsi umwe cyangwa ibiri cyangwa itatu cyangwa icumi cyangwa 20 gusa, muzamara ukwezi kose muzirya kugeza ubwo zizabatera isesemi. Ibyo bizaterwa n'uko mwimuye Uhoraho uri hagati yanyu muri mwe, mukarira mwinjuza icyabavanye mu Misiri. Musa arasubiza ati dore turi abantu 600,000, none ngo uzatugaburira inyama ukwezi kose? Nubwo twabaga amatungo yacu yose ntago byaduhaza, ndetse nubwo twaroba amafi yose yo mu nyanja nayo ntiyaduhaza. Uhoraho aramusubiza ati ese ntuzi ko Imana igira amaboko? Uzirebera ko ibyo navuze ari ukuri. Uhoraho ahuhisha umuyaga uzana inturumbutsi uzimena mu nkambi n'ahazikikije, hajya kureshya n'urugendo rw'umunsi umwe. Inturumbutsi zari zirundanyije kugera ku buhagarike bwa metero imwe, abantu bamara iminsi 2 n'ijoro rimwe bazitoragura. Uwatoraguye nye yatoraguye nka toni imwe, nuko bazanika ku mpande z'inkambi. Ariko Abayisraheli bataramara izo batoraguye, Uhoraho arabarakarira abateza icyorezo gikomeye. Ibyo wabisanga mwibarura ibice 11 umurongo wa 16 kugeza kwa 33. Muri uru rugero dusanga ko Uhoraho yasubije icyifuzo cy'abantu, yemera kubaha icyo bari basabye itaye kubagirira akamaro. Aba bantu bari bahagurukiye Mose n'Imana bidotomba kandi batera n'abandi kwivovora. Umugambi Imana yari ifitiye Abayisraheli igihe Imana yayoboraga abana b'Abayisraheli ibakuye muri Egiputa wo kubatuza mu gihugu cy'i Kanani ari ubwoko buboneye bwishimye kandi bufite amagara mazima. Reka turebe uburyo kubisohoza yabishyiriyeho gahunda yo kwitegeka, kandi iyo baramuka bayikurikije uko bikwiriye iba yarabagejeje ku byiza bo n'urubyaro rwabo. Yabatandukanije n'inyama ku buryo bukomeye.
yabemereye kuzikoresha isubiza ibyifuzo byabo mbere yuko bagera Sinai, ariko bazihabwa umunsi umwe gusa. Imana yashoboraga kubaha inyama ku buryo bworoshye nk'uko yabahaye manu, ariko barahawe amabwiriza yo kubarinda agamije ibyiza byabo. Umugambi w'Imana wari uwo kubaha ibyo kurya birushijeho kubera byiza ibyifuzo byabo kuruta uko bakomeza gukoresha imirire iteza ibibazo umubiri niyo bari baramenyereye mu Misiri. Irari ryangiritse ryagombaga guhindurwa rizima kugira ngo babashe kwishimira ibyo kurya by'umwimerere byagenewe umubiri, ari byo imbuto cyangwa se amatunda, ari nazo Imana yahaye Adamu na Eva muri Eden. Gushikama ku mahame yacu. Mu bihe bishize, umubare w'abarwayi ku kigo cyacu cy'ubuvuzi waragabanutse bitewe n'ibihe bikomeye byabayeho. Natekereje ko imwe mu mpamvu zateye ibyo ari ubuyobozi bw'icyo kigo bwanze kugaburira abarwayi inyama. Kuvaho icyo kigo cyafunguriwe, hari akamenyero ko kugaburira inyama mu cyumba cyo kuriramo. Twabonye ko igihe kigeze kugira ngo ibyo bintu bihagarare, twari tuzi ko Imana itishimira kubona tugaburira abarwayi inyama. Muri iki gihe rero nta cyayi, ikawa cyangwa inyama bitangwa muri icyo kigo. Twiyemeje gushikama ku mahame yacu yivugurura ry'ubuzima, tukagenera mu nzira y'ukuri no gukiranuka. Nidushobora kwihanganira kuba abagorozi igice kubwo gutinya ko abagana ibigo byacu bagabanuka. Twafashe icyemezo cyacu kandi kubwo gufashwa n'Imana tuzagishikamaho. Ibyo kurya bihabwa abarwayi bafite intungamubiri zuzuye kandi bararyoherwa. Bigizwe n'imbuto, ibinyampeke n'ibinyamisorwe. Hano muri California hari amatunda menshi y'ubwoko bwose. Iyo abarwayi baje bakaba basanzwe barabaswe no kurya inyama kandi bakumva ko batabasha kuzeka, tugerageza kubararikira gukoresha ubwenge ngo batekereze neza kuri icyo kibazo. Igihe batashatse ko twumva, bakiyemeza gukomeza kurya ibyangiza ubuzima bwabo, ntituzaga kubibaha, ariko tuzabasaba barire izo nyama mu cyumba cyabo kandi bakazaba biteguye kwakira ingaruka zizakurikiraho. Bagomba kwemera ingaruka z'ibikorwa byabo. Nitwakwemera imigirire yabo, nitwatinyuka gutesha agaciro umurimo wacu, twemera gukoresha ibihumanya amaraso kandi bigateza imibiri uburwayi. Twaba turi indahemuka ku mwami wacu turamutse dukoze ibyo atishimira. Aho niho duhagaze. Twafashe icyemezo cyo kuba abanyakuri no gushikama ku mahame y'ivugurura ry'ubuzima, kandi ndasaba ngo Imana ibidufashemo. Neretse ko amahame yatanzwe mu bihe bya mbere by'ubutumwa agomba gufatwa ko ari ingenzi ku bwoko bw'Imana bwo nuko byari biri na mbere. Hari bamwe batigeze bakurikiza uwo mucyo twahawe ku kibazo cy'imirire. Igihe kirageze noneho ngo uwo mucyo uvanwe mu minsi y'intonga, maze tuwureke umurike mu rurimi rwawo rwose. Ibyo twabagejejeho byose ni amagambo ya Ellen White ari mu gitabo cyitwa Inama ku mirire n'ibyo kurya, igice cyacu cya 23. Nitwa Gabriel Uzabakiriho. Mukomeze mugire ibihe byiza, turabakunda cyane.